Sherrie Silver ngo ni umuryango ufasha abana bafite impano ariko batishoboye, noneho uwo muryango ukabasha gupromotinga impano zabo zikagera kure, bakaba babasha kwiteza imbere, bakanateza imbere umuryango wabo. None ndibaza, niba ari umuryango ufasha abana, kuki utaba wifuza ko umwana yagera intambwe atera, agire aho agera nawe? Niba koko ari byo, Sherrie Silver ntabwo tuzi impamvu yumvikana mu by'ukuri ifatika ituma uriya mwana yaba yarahemukiye uriya mwana kariya kageni. Uriya mwana ikigaragara yararenganye 100%, kandi ntanabisubiramo. Three, two, one. None ndibaza, Iranzi the Rapper, uriya mwana ikintu yazize mwebwe mubona ari iki? Mubona ari uko atarashobotse, cyangwa ari uko ari ibyo batahujeho mu buryo bw'amasezerano? None se niba koko baratandukanye, birumvikana, kiriya kiganiro yakoze avuga ku bijyanye n'uko batahuje, ntabwo benshi bagize amahirwe yo kucyumva ngo bumve ubusobanuro bw'uriya mwana, bumve icyo abivugaho. Kuki yahise agisiba? Kuki Sherrie Silver yahise asiba kiriya kiganiro abantu batabirebye, banabyumve, bumve igituma uriya mwana yigaranzura, bumve mu by'ukuri niba ari Sherrie Silver uri mu kuri cyangwa ari uriya mwana? Ni ukubera iki? Sherrie Silver bivuze ngo niwe munyamafuti, kandi uriya mwana yari yavuze ngo Sherrie Silver ari buze gukora igishoboka cyose anzime. None byarabaye, n'ikiganiro yabivugiyemo yahise agisibisha. Ni Sherrie Silver wabikoze. None Sherrie Silver ari gushaka iki kubona umwana? Kubera ko abonye ibiceri byo kuba yakigenga akajya gukora wenyine. Ababikurikiranye neza, Sherrie Silver yatangiye gutandukana n'uriya mwana aho yari agiye gukora indirimbo yiwe, aribwo yakoraga Abasare. Sherrie Silver ahita amubwira ati: "Nta bihanga bibiri mu nkono", ahita amwirukana. Ese niba ari umuryango ufasha abana, kuki utaba wifuza ko umwana yagera intambwe atera, agire aho agera nawe? Niba koko ari byo, Sherrie Silver ntabwo tuzi impamvu yumvikana mu by'ukuri ifatika ituma uriya mwana yaba yarahemukiye uriya mwana kariya kageni. Uriya mwana ikigaragara yararenganye 100%, kandi ntanabisubiramo. Uriya mwana ni umunyakuri, ndetse Sherrie Silver yaramurenganyije. Ahubwo uriya mwana ntagira arenganurwe.